Mbashimiye ko murimo kudukurikira. Abakunda kuramya no guhimbaza Imana, hashobora kuba ishyano ritugwiriye, Satani ashaka gufunga iriba ry'agakiza twakuraga mu itsinda rya Vestina na Dorukasi, itsinda muzi nka Vestina na Dorukasi. Ibyabo na Irene ubatera inkunga biri kuvugwamo induru. Uyu ni umubyeyi wa Vestina na Dorukasi, umva ibyo yatangaje. Irene we afite ingeso gusa yo kujya abohereza utumessage abereka ko twebwe ntabyo twashobora, ari we ubishoboye. Mbese mu byatumye Irene ambabaza cyane no gutuma ntahuza n'abana banjye, nicyo kirimo. Byagenze bite kugira ngo ubone ko mutari guhuza? Ni nk'iki cyabaye, mama? Ndumva ndangije kuvuga, nta bindi ndenza. Ese ukimara kumva aya magambo, wowe uhise utekereza iki? Aho ntitwaba dufungiwe iriba na Satani, akaba ashaka kurifunga burundu? Amakimbirane hagati ya Vestina na Dorukasi ndetse n'umanager wabo, ari we Irene Murindahabi, akomeje gucicikana ku mbuga nkoranyambaga, buri wese arimo arabibona. Nyamara mwebwe muririra umurimo w'Uwiteka umunsi ku munsi, mufite inshingano mu biganza byanyu y'uko Uwiteka yabemereye ko muzajya mutakambira umurimo we mu isi ndetse no mu gihugu cyacu. Amavi yanyu najye hasi, tudafungirwa iriba ry'indirimbo nziza ziturutse mu bwenge bw'aba bana ndetse na Irene Murindahabi n'abandi bagiye babafasha mu kwandika, iriba rikaba rigiye gufungwa, tukaba dushobora kutazongera kumva indirimbo, cyangwa se nitunazumva zizaba zimanagingwa na Irene Murindahabi. Ese ntiyaba inkomoko yo kuzima kwabo, cyangwa se akaba ari inkomoko yo gutera imbere kwabo? Bashimiye ko muhora mudukurikira. Mukurikire iyi nkuru, ndajya mbibagezaho buri munsi, ntimuzacikwe. Ese ni ikihe gitekerezo watanga? Andika muri comment, kanda follow kuri iyi page, tujye tuganira ku murimo w'Uwiteka umunsi ku munsi. Icyo ngusaba, kanda subscribe kuri iyi page, ujye ubasha kuzumva umunsi ku munsi. Nawe wabikoze, ndagushimiye.